Yananiwe ku minota 70 ushyizemo Mubaraka. Ariko rero Pablo nawe, ntabwo bikunda. Pablo, ikibazo nawe ufite ni kimwe. Winga n'ubundi bari Urimo kwibagirwa ko Rayon Sport mu byo yakoze byose Ndi kureba Rayon Sport mu matsinda. Uretse nyine, ok, niba ari mu matsinda nta kibazo. Ndi kureba Rayon Sport mu matsinda. Aya bati- Ariko mu byo yakoze byose ntiyigeze yibagirwa ko iri muri projet y'imyaka 3, ko abo bakinnyi bitwa ba Mubaraka bazabona umwanya. Hari ingingo azabashakira Nyine umwanya. azabashakira. Buriya n'impamvu bavuze bati tugiye muri projet turi kumwe na hari ingingo, yari amaze kubibereka ko ari muri ekipe ya Kiyovu Sport yatuma abantu bamenya abitwa ba Fidari, bakamenya ba Wineza Rene. Arega benshi muri bo ari abana ba Rayon Sport. Muri iyi projet Rayon Sport igiye gukora ikipe y'abafite imyaka 23, nibo bazabuhiriza benshi. Bariya bose bagiye bazamura, abenshi bazajyayo. Oya. Ariko ni Buri se bazakina? Oya, ariko Kandi ni muri itegeko- shampiyona bazawutera. ni Muri itegeko shampiyona bakina ese? Niba hari ikintu ni ngiye itegeko kuba ubafite. Niba ngo ba Ami, ngo bande. Niba hari ikintu nshaka kukumenyesha kimwe ntabwo cyo. ugomba kubamanura, bagomba kuba bari muri ekipa. Oya, reka mbere. Byaba na ngombwa ukababonera Reka umwanya. mbere. Harya harimo Itegeko uwitwa rya Imana federasiyo. ntizaca impaka. Reka noneho ni Imana ntizaca impaka. Harimo uwo bita Oya, Imana ntizaca impaka Peter, cyane. reka mbere ninjire muri squad ya Rayon Sport, umbwire abana aho bakina. Tujye tuvugisha ukuri, muri bariya bana ntibazamuyemo n'umuzamu? Sibyo? Yego. None se niba uzanye harya ngo ni Dunda? Yitwa Dande Junior. Dande Junior. Urumva? Dande Junior arahari. Ntabwo wazahita uzamura umwana wo mu academy Ku kizina riri kukunyuramo. usize Patrick na Yves. Ntabwo bikunda. Sobanuye ngo nibo n'ubundi bashobora kuzagenda, uwo mwana ahita ajya mu imyaka 23. Kuri kabiri nawe ngira ngo nabo bagiye bazamuraho. Kabiri hari Kabange na Obedi. Uzi ko nahoze mvuga Yves, ariko Kabiri hari Kabange na Obedi. Nahoze mbwira Yves, ariko ubu Yves ni umukinnyi wa AS Kigali cyane. Yagiye muri AS Kigali. Yarambutse muri AS Kigali. Yasinye imyaka 2. Yves Habimana. Habimana Yves ari muri AS Yves Kigali. bavugaga ni Mugisha. Reka nkwereke uburyo iyi projet, aba bana benshi nta rumwe tuzabona abanza muri 11 cyangwa ngo ahirahire asimbura. Oya, uwitwa Muhoza Daniel we ntumuvuge. Uwo mubu ushobora kuvuga ngo bazajya muri 23 n'ibiki, oya. Ibyo byihoreye. Shyira ku ruhande. Aba bana ntabwo Muhoza Daniel. Aba bana ntabwo bajya banshitura. Aba bana Ntabwo bajya aba bana wibarenza amaso kuko wibuke ko bari kumwe na Haringingo. Ibyo Azi birabareba. icyo bashobora gukora umutoza Rayon wagomba. Sport y'abafana Ntabwo bafite. bagutera igitutu nyuma y'imikino 2 niyo ndeba njye. Uzabona muri aba Bagumekera mu aba bitugu mu minsi 2. ko ari bo. Erega ikintu nakubwiye ni kimwe, Pablo, kandi ntukirengagize. Rero yaravuze ngo niba hari ingingo yaratumye tumenya abari mu Wineza Rene, tukamenya uwitwa Fidari. Muri Kiyovu ariko. Muri Kiyovu. Iyi ni Rayon Uyu rero. mutaramu wambutse wagiye hanze ninde? Ni uyu muhungu basigaye Niyo David. Niyo David. Nawe tukaba twaramenye kubera umuntu witwa Kiyovu itari ku gitutu, itari igitutu cy'abafana. Bahagaze. Erega aho bahagaze barabizi ko baraguze umwanya ku mwanya, hariho abakinnyi beza, ariko babwiye hari ingingo baramubwira ngo turashaka ko aba bana, aba Bazakina. basore sezita batangira kubona game time gake gake uyu mwaka, sezita bakazaba ari abakinnyi ikipe igenderaho. Ni ukubwira aho mpagaze, nkubwira n'umurongo w'uburyo Rayon Sport nyizi. Bitazakunda ibintu bimwe na bimwe ngo byaba abana. Ngo urabona ngo bazamuye abana ngo umunani, ngo babakuye ngo i Nyanza, ngo babajyanye ngo igicumbi, ngo bazabone umwanya sezita kubera ko bidashoboka. None se sinkubwiye ko kuri kabiri hari Obedi na Obedi utari kubona umwanya na Kabange? None se Kabange ni urugero, azavunika bazana umwana wo kuzana Obedi? Ntabwo bikunda. Kandi hirya nijoro ngo umwanya we kuri gatatu uri mu byago, hari umupeto urimo Aho kumupuresinga cyane. Be kubabeshya, Ganijuru. Umwanya wa Ganijuru kuri gatatu ngo uri mu byago, hari umupeti Aha. bazanye. Ganijuru nabyemera. Umupeti ashobora kuza akakina kubera ko nta n'undi urwana umwanya na Ganijuru. Uwo bazana hafi yaba ari Fabrice, kandi nta rwego arusha bari abana. Byashoboka. Ariko se murax ufite Charles, ufite Wakonda, ufite Nshuti Didi na Imiringo bashobora kongera kuzana. Urumva? Yego. Déjà bane na Rushema Chris utaragize imvune y'igihe kirekire. Kandi Yari ahari. yarambutse. Yari ahari, ntiyabonye umwanya, abo bose bahari. Yaragiye. Ntabwo urajya Uri kuzana kuvuga umwana wo mu academy ngo umuzamuriremo, ntabwo bikunda. Reka njye hagati, ufite Mudera Kubari utajya uvunika. Gatandatu. Richard nawe wahakina. Urumva? Umunani uracyafite ba Richard, uracyafite ba Rika, ngo bashobora no kuba banatandukana, sinzi, ariko amakuru yanangeraho ni uko ngo Rika ashobora kuzahaguma. Rikabu kandi ngo release leta yiteguye cyane. Reka tugereze turebe hanyuma. Bamwimye itike imugarura. Ukagira kandi ariteguye gukina CECAFA. Ukagira Release leta ngo irateguye rwose, ni ikibazo cy'ingingo akayicakira. Ukagira Isa Jiguba. Jigiba. Urumva icyo kintu? Ukagira nde? Ukagira umusore bita Ibrahimu. Jingare. Jingare. Ukagira uwo bita Bene. Bamwita Bene. Urumva, ukagira Fabien Rega nawe arahari. Nkunda Imana. Uwo yabona umwanya kuko afite na maturité yakuye mu ikipe ya Marine. Ukagira Ndayishimiye Didi. Ariko hari ikindi kintu kimwe utagomba kwirengagiza. Uretse undi mwana uraza kwinjizamo arakina. Ni ukuvuga ngo hari ikindi kintu utagomba kwirengagiza. Ukagira Tony Kitoga. Nyine umva, hari ikintu utagomba kwirengagiza. Uwo mwana arajya. Mu mabwiriza mashya bahawe harimo ko buri kipe kuri feuille de match itazajya iburaho byibuze abakinnyi batatu bari muri moins 23. Muri line up. Ya 20 bajya ku rupapuro. Baba bari Nako ku rupapuro. muri 20 bajya ku Bari rupapuro. Abo bazajya ariko ntibazakina. Kuki se wumva batakina? Abo ntabwo Erega bazakina. Ntiwirenga icyo turi kukubwira. Rayon Sport y'igitutu n'abana ngo bitwa Abadaniel. Ntiwirengagize ko Azajyamo. Kiyovu Rayon Sport Sport ntabwo ari nitsindwa. ekipa itari iri ku gitutu. Bakinishije Daniel ati so bamwicaje, ni urugero. Umufana azabyuka kuvugiriza induru. Erega ntiwirengagize ko umutoza Ariko tuvuga ni Rayon, ntabwo ari utagira Kiyovu. ubwoba, umutoza utagira ubwoba, buri mukinnyi wese uri muri Pablo, squad Pablo. yiwe aba amufata nk'umukinnyi ushobora kumufasha anytime. Ibintu ushaka kubikubaganya Ntibivuze ko hakiri ngo kare. kubera ko uri umwana, ngo kubera ko wazamutse muri academy, ntabwo bivuze ko utagomba gukina. Buri wese azagaragaza ubushobozi bwe. Ubwo rero hari ingingo nyuma yo kubona imyitwarire y'abakinnyi niwe Reka uzadecida mbwire ngo niyibutse abantu yarakina cyangwa uburyo ntakina. amatike ari kugurwa, ubundi uhita ubagororera 11 cyane. Umva mbwire Jori. Iyi Rayon Sport abantu bari kwibwira ngo ufite ngo hari ingingo ngo umenyereza mwiza w'abana. Ibyo ntabwo mbihakanye. Ariko ni Rayon, ntabwo ari Kiyovu. Icyo ngicyo abantu baraga ibyo ni kuvuga uyu munsi. Uti isa Ntabwo baza difference. gutinda kubibona muri shampiyona ejo Pablo, bundi. icyo nkubaza, Kuzamura ni gute abana ni byiza. wifata ukazamura umwana cyangwa ukagura umukinnyi ukiri muto ubizi neza ko atazabona uwo mwanya? Bibaho se? Kuzamura abana ni byiza, ariko Rayon Sport abanyamahanga yawe abandi bari basanzwe. Abana bavuye hariya, abana bavuye Reka hariya noneho ntabwo nkubwize bikunda ukuri ko aho bazabona nicaye umwanya. Aho ndi njyewe ndakubwiza ukuri ko nimba baraguze abanyamahanga, wenda ni urugero ngiye gutanga, umunani, babiri muri bo bazaba flop, abandi babe bazima. So, Bivuze ko muri uwo mwanya wa babiri ba flopinze hari umwana uzazamukiramo, ntabwo byabura. Abo turi kumwe kuri YouTube mwabibonye ko iminsi ibarirwa ku ntoki. Mwebwe nimugure amatike yanyu. Amakuru ufite ni uko uyu munsi turi ku wa kane, ku wa mbere bizaba byicanguye, mwamaze kumenya nuko imyenda muzayigura cyane. Amakuru yo ndayafite Stade cyane. Amahoro se bazayuzura? Abareyo batubwire. Stade Amahoro. Amatike mwayaguze, stade muzayuzura. Kubera ko impamvu banayijyanye Igicumbi ni ukugira ngo abakinnyi, abafana bazagira amatsiko yo kuza kubareba kuri Rayon Day. Cyane. Bano baravuga bati umufana uri kumva ko Jingare imyitozo ameze nabi, akumva ko uwitwa Antonio Atisokojo arimo Agenda agenda cyane. cyane, akumva barambwira bati uwitwa Isa Jigiba nawe agenda cyane. Ni isasu. Urumva akavuga ati yamanutse umunyezamu Dande Junior. Avuga ati Gor Mahia isabwa kuzabitamira ibitego byinshi cyane. Ubwo rero muri Murera, ubwo ibi ni ibijyanye n'amatike, 3000 upper ndetse na lower, 30 muri VIP, 50 VVIP, 100 executive seat na 1.5 miliyoni kuri skybox. Niko amatike ameze. Icyo rero nashaka ko tujyaho, ubwo Pablo aremera abantu ko ugiye kugorora 11 kugira ngo abantu bumve ngo izaba Izaba igenda njye Igenda. namaze kuyibona. Kubera ko dore nk'impamvu muri defense y'ikipe ya Rayon Sport, dore ikintu gihaye Peter. Rayon Sport. Byamaze kurangira ko ntabwo ari aba axial babiri b'abanyamahanga bazakina. Uraza kubihomberamo bamwita Matumura. Matumo n'abakonda. Matumura. Ariko bakonda ko mumugera imihini mwese buri munsi. We ngo rwose ko mugera amajanja. Araza kubihomberamo. Ko buri munsi uba mumugera amajanja. Matumura yerega ntabwo mwe ntabwo mvuga ko ari umuswa. Nabonye mu Magaju n'umudefanseri w'umuhanga. Ariko nawe burya bakubwira ko agira akantu k'aka défaut ko kuba yagira gutya bya bindi bya twari tuziho kuri ba Kadime Ndiaye, nawe akaba abifitemo. Kuba yaba yaganirizwa ku ruhande, akaba yagira uko abigenza. Buriya ngo muri mu Magaju ngo hari ukuntu ngo yabaga ngo bafite dosiye 21 rwose. Ako kantu rero mu buyobozi bwa Rayon Sports bushobora kuba bwari Zimushinja. bwakamenye ko kageso yakagiraga mu Magaju. Kandi Rayon Sports ntizongera gutunga abakinnyi bameze gutyo. Niyo mpamvu Rayon Sports hatekerejwe uburyo Abo bita ba bahita rutamiza. banasesa amasezerano atarakina. None se ubwo hako ariko Urumva? hari ibintu mba nari kumva. Oya, ako kantu ngo arakagira. Atarakina se bamusinyishije babiyobewe? Ntabwo bari babizi? Wasanga batari babizi. Kandi ngo ibimenyetso byaragiye byikusanya gake kandi gake. Uzi ko baranababuriye. agisinya Ndi mu bantu turi mu Agisinya. bantu hano babivuze. Agisinya Operasiyo sinayikoze ra. Twarabivuze hano. Agisinya se ari umuntu wo muri mu Magaju abitubwira ko ari umudefanseri mwiza, ariko ako kantu ngo hari igihe aba umudefanseri mubi kubera izindi mpamvu. Ashobora kuba uwo bita double agent rwose. Urumva? Rero ako kantu ni kabi cyane Ashobora gukora akazi ku ka ikipe ya double Rayon Sports. agent. So Rayon Sports iri gutekereza ikirere. Bari kuvuga Bagahagarara inyungu z'ibihugu byombi mu gihugu kimwe. Bari kuvuga bati mu bakinnyi twasinyishije harimo Nshuti Didier bakuye muri Gorilla. Ashobora kuba ari we uzakinana n'umuntu bita Charles in case Emery Bayisenge batekereje kuba bagarura, ko ibiganiro byarabaye ngo barebe ko hari abo bahuriza ngo agaruke. Kuko barasanga niba Kwizera byanze akabonye umuzamu w'umunyamahanga, kandi imbere hose hazaba ari abanyamahanga gusa. Of course abanyamahanga babaye 9 kandi ntabwo byemewe mu Ntabwo Rwanda. byakunda. Bisobanuye ngo kugira ngo byibuze umubare w'Abanyarwanda batatu wuzure, birasaba ko Wakonda avamo, Erega niyo mpamvu nababwiye hakazaho ngo Umunyarwanda, Niyo mpamvu nababwiye bakaba ngo batatu. Niyo mpamvu nababwiye ngo shyira akadomo ku izina Daniel Muhoza. Muhoza akabazamo. Cyane, agafata wing imwe, indi igafata uwo bita Peter Mucere birarora. Ati Sokojo bro. Muri shampiyona. Iyi ni Rayon Sports. Tayari ikipe ikambuka. Iyi ni Muri Rayon Sports. shampiyona ariko. Iyi ni Muri Rayon Sports. shampiyona. Oya, no muri shampiyona wapi. Oya, birashoboka cyane. Buretse gato, Jori wamanuye intwaro ukuye hanze zikina ku mpande. Mu gitondo ngo imwe urayicaje ngo ukinishe ngo Muza Daniel, ngo ni uko avuye muri Etoile de l'Est ngo abica bigacika. Abica bigacika. Uwase ninde yatsinze, ninde akora ibiki? Shawe. Wazanye Atiso. Muhoza Daniel ni izina riremereye Uzanye cyane. Borisi. Haracyari Tambwe, arahari ku ruhande. Tambwe aracyahari. Tambwe ari mu myitozo, ameze neza. Urumva? Noneho ngo urumva ngo ugiye gukinisha ngo Muza Daniel. Muza Daniel ni iki? Ni umwana ukiri muto utanga icyizere. Hari ingingo iryo kosa narikora, ntabwo azatinda guterwa mu n'abareba kuko Nazamara kabiri. Ntabwo wamara kabiri waguze intwaro zikomeye, kereka niba waraguze intwaro nanone kaba ari agashya kayo. Ni gute wagura intwaro ku mpande yicazwa na Muza Daniel? Ariko oh, Niyo mpamvu muri batatu ese b'Abanyarwanda. Kuki uri kwirengagiza ikintu cyo gutanga amahirwe no kubalansinga squad Nyine ari kubwira hagati y'Abanyarwanda n'abanyamahanga? Kubalansinga squad ukuntu bimeze. Ushobora kumuha umukino. Babiri b'Abanyarwanda barahari, Kabange, Ganijuru. Muri axe None Charles se ugasigara Charles udafite arakina na Didier. Ugasigara udafite second option kuri bench. Charles arakinana na Didier. Okay. Urumva? Aho nabyumva. Rayon Sports inama nayigira, Emery nta kipe afite, yibereye Kicukiro, ntari kwikinira, ari mu myitozo. Imyitozo. Ejo bundi yakinnye iyi mikino ya Cucuri. Esperance. Ya Esperance. Itimu ye ahubwo yaragitwaye, byagenze bite? Uravuga iyihe? Ntabwo nabikurikiye pe, sinkubeshye. Meruka akinira ikipe yitwa iriya kipe Stella. y'Abanyarubavu. Stella ahubwo. Oya, Brezil. Sure. Brazil. Ni Stella ahubwo. Stella. Ni Stella bari batsinze Brezil ya Haruna bibi cyane, match narayirebye. Niyo mpamvu Rayon Sports niba kubera ko uzakina umu axial w'umunyamahanga bambaye umunyarwanda. Oya, Niba utizeye Nshuti Didier, sinyisha Reka nkubwire Bernard. Pablo. Cyane. Uko byagenda kose, Rayon Sports igomba kugira abakinnyi batatu b'Abanyarwanda mu kibuga. Sinitaye ngo azaba ari umudefanseri centrale, sinitaye ngo azaba ari nimero 6, sinitaye ngo azaba ari igiki. Niyo mpamvu nakubwiye nti izina Umuhoza Daniel uriciye akarongo, kuko ashobora kuzaba umuwinga umwe w'Umunyarwanda uca ku ruhande rumwe, urundi bakaruha Antonio Hatisokojo, sibyo? Izamu ririmo umunyezamu w'umunyamahanga cyane, Dande Junior. Yatwawe Ibintu n'iyo bita bikicangura. Future Generation. Ibintu bikicangura. Harya ibyo abazube byagenze bite? Biracyari Kandi biracyari barishyuye. Gupendinga, ariko baraza tu. Kanze ubwo twinjire muri za ndani zabo. Ku buryo uburyo mva Zuberi yahita akijyamo se? Oya, eri 3. Oya, nayo Bitatu. impamvu bari no Kuko ntabwo wambwira ngo Umuhoza Daniel yakina n'iri 3. Impamvu bari guhatiriza Wapi? kuri aba bakinnyi ni ukugira ngo nyine muri squad abasigaye byibuze baba bafitemo Abanyarwanda, andi mahitamo y'abakinnyi b'Abanyarwanda. Rega ntabwo uba wijeze 100% ko imibare wakoze Niba yarasinye izakunda. Jori, ntumbwire ko Umuhoza Daniel yamukinana. So ubwo Ese Muhoza Daniel amakuru ahari ni uko eri 3 nadushakira amafoto y'abo bataramu bombi, reka nze eri 3 nyimuhe. na Gishake. Zuberi. Ngewe noneho mbabwire uburyo njye nyishaka muri 11 bakina na Gor Mahia. Reka nze mbamuhe, Keni. Aba bataramu bombi amakuru 11 bagenda cyane kuri Shaka Gor Mahia. Iza ndani Ikintu mbafiteho. cyo nakubwira ni uko Iza ndani mbafiteho ni uko amafoto y'imyitozo y'uyu munsi uze kwitegereza, urababonamo cyane. Eri 3 na Zuberi mu igicumbi. Aba Cyane. bahungu Oya, Rayon Sports yabiciye impaka. bisa nk'aho byarangiye. Urumva? Bazaba ari abakinnyi. Yabiciye impaka. Abanyarwanda batangiye kuba noneho kuba balance, bashobora kuba bafasha ikipe. Ni ukuvuga ngo Aho kuvuga ngo Muhoza Daniel bamushyiraho ngo inuza. Muhoza Daniel, ariko ko iryo zina ugomba kurica akarongo, nabikubwiye. Muhoza Daniel. Ariko iyi mwibuka ko ari Murera, iyi ni Murera. Ibintu urimo ngewe ko nta nababwiye ni cy'akarongo. Byibuze Muhoza Daniel, ikipe yakiriye mu cyiciro cya mbere ni iyi. Kandi avuye muri twa dorisi cyane. Ikina mu cya kangahe? Mu cya kabiri hari. Mu cya kabiri. Erega Eri 3 ukina muri Mukora dusanzwe tuzi w'umuhanga. Mbese ugira ngo Rene Mu yagaragaye mu cyiciro cya mbere avuye Iyi ni hari n'ikipe rero bamubonyemo. Iyi ni Murera. Nyine Rene, sibyo, yagaragaye mu cyiciro cya mbere, hari indi kipe rero bamubonyemo mu cyiciro cya mbere. Eri 3 ubwo birahindutse. Fidari ahantu wari umuzi. Arajya uruhande rumwe. Eri 3 arajya uruhande rumwe. Niba koko. Ariko nanone ntabwo wambwira, none se Rayon Sports ifite Atiso ntazabanza 11? Tambwe ari 7, ubundi abandi bose muri kuzana ni abahe? Tambwe ntabwo azahengama. Tambwe 7. Tambwe yaramubwiye bati: "Umwanya wawe uzaba uriho umusanzwe." Uwuhe se? Azajya asimbura, kandi agomba gusimbura Nta cyane. Aho ntaribi. Benshi izaba igenda. Ariko si ikibazo mfite ni kimwe, ni ukuvuga ngo Tambwe ntabwo Pablo, yakwicara. mu kibazo gihari. Tambwe rye muri 11 yanjye mushyize 7. Umva nyine ikibazo gihari. Ni ukuvuga ngo Rayon Sports nimara gufieldinga abanyamahanga bayo 8 bose bari mu kibuga, uzi ko undi munyamahanga wese uzi muri Rayon Sports azajya aba yicaye muri stade. Njyewe ndapanga 11 barimo abicaye muri stade, bicaye kuri benshi. Abo ba Daniel bose bambaye amatiriningi hejuru, bambaye amatiriningi. Niko byifuza. Noneho bari abana Uvuze neza bari ko abana bo bazamuye. Uvuze neza ko ushaka Rayon Sports wowe nkawe. Urumva? Abakinnyi ni bangahe? Si 11? Yego. N'umunani b'abasimbura. Yego. Ndabafite aha ngaha bayiri 3. Icyo uzatungurwa. Ntungurwa na Bamoza Daniel se? Uzatungurwa kubona umwe muri abo bana cyangwa Rayon babiri. Sports yamanuye intwaro zisanzwe zikina nk'uko twabibonye b'abanyamahanga. Rayon Sports iri gushaka umwataka nomero 9. So ni ukuvuga ngo yakoze cyane. Abandi ampaye ngo ubwo bita Mubaraka eri 3 na Zuber. Amakuru mfite y'izandani aravuga ko Rayon Sports muri bya biganiro yagiranye na Mukura, babyibuka ko twababwiye tuti Mukura yatangiriye muri senkani kuri aba bakinnyi bombi, urumva? Ivuga iti byibuze umwe 25, undi 25, hanyuma Rayon Sports isubiza 20. Ibyo bita transfer nuko bigenda, uvuga amafaranga wifuza, uwo mugiye kugura agasubiza. Uti byagenze bite rero? Rayon Sports imaze gusubiza 20, aya Mukura irikagashira bita Iravuga iti: "Rega, rega, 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 rega." Ati mwe kujya mudusuzuma. Yikoze ibicu, ati ntiturongere no kumva ahubwo muhamagara telefone yacu niba mukivuga ibintu bya 20.